aba baturage baganiriye na BTN TV bavuze ko hashize imyaka irenga ibiri imitungo yabo yangijwe n'umuyoboro umugari w'amashanyarazi wanyujijwe mu gace batuyemo, hanyuma babarurirwa imitungo yabo yangijwe ndetse basinyira n'amafaranga y'ingurane bazahabwa. None ngo barategereje baraheba imitungo yanjye yarangirijwe ibitari barabisembasembye barabica nabyo ntibabinyishurimye imyaka yanjye nayo ntibayinyishurira. Bahora batubwira ngo baratwishura baratwishura, ntibakemura ikibazo ngo baze batwishure ngo tube muri uwo muyoboro wabo. Kugeza amagingo yagana naherutse nasenya peruka nasenya nta mafaranga bari bamba. Hashize igihe kingana iki? Igihe kiri kurenga nk'imyaka itatu iri kurenga. 2019 niho byatangiye. Iyo uyo mubajije babwira ngo iki? Baratubwira ngo baratwishura baratwishura, kugeza amagingo yandi bari batwishura. Baraje banzenera agaciro k'amafaranga ntibayamba. Kandi byangombwa byose nabitanze. Ikibazo dufite baratubabiriye batubwira ko bagomba kutwimura aho turi kubera ko bagiye kwanyuza umuyoboro w'amashanyarazi. Rero baratubabiriye barangije batubwira ko amafaranga tuzayabona tunarayasinyira, kugeza amagingo tukaba tutari twayabona. Ni uko turarega baratubwiraga ngo kanze ngo twihangane ngo ntitube dutegereje, mbese baratureregaga. Ikibazo cyacu barazi batwaka ibyangombwa 2019 2019 ibyangombwa turabitanga. Tumaze kubitanga kureba baraza batema ibiti, niba basiri kumanage kuri kubireba ahantu iri bategereza ko bazatwishyura ntibatwishyura. Tukabaza ku karere bakatubwira ngo dutegereze no ku murenge tukabaza. Ishyamba kugeza ubu baraje bararitema ntibampa ingurane, baza ubwa kabiri bararitema nta ngurane barampa, kugeza ubu akaba aricyo kibazo mfite. Aba baturage baravuga ko uku gutinda kwishyurwa amafaranga y'ingurane ku mitungo yabo yangijwe ngo byabagizeho kandi biracyabagiraho ingaruka zitandukanye, haba mu iterambere ndetse no mu mibereho y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ingaruka none se nk'uko igihe cyo kwishyura mituweli cyari kigeze, ibiti tukaba twabagombaga n'imyaka baranduye tukagomba twagombaga kwishyura mu ba mbere, ubu tuzishyura ibyo dukoreye batatwishyuye. Baratudindije mu mikorere no mu mutwe baratudindiza, kuko niba umuntu yari bamugeneye amafaranga akavuga ati nzakora iki, twabaye nk'abategereje ugategereza nk'ura yabona ukayabura, bigatuma usubira inyuma mu bitekerezo. Nta giti gicana, abana bavuye mu ishuri hejuru ibyo biti byanje barimbuye. Ibyifuzo by'aba baturage barasaba inzego zose zirebwa n'iki kibazo kugikurikirana bagahabwa ingurane zabo kugira ngo bave mu gihirahiro ndetse bashobore no kwikemura ibibazo by'imibereho itoroshye bahanganye nabyo. Icyifuzo ni uko muri ubuyobozi ku buyobozi bwa leta bwatusabira ibyo amafaranga twasenyeye bakayaduha abana bagasubira ku ishuri. Turasaba ubuvugizi kuba baduha ayo mafaranga tukabavira munsi y'ibitsinga byabo bakaduha iyo nguranwe batugeneye. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko iki kibazo bukizi neza kandi ko ku bufatanye n'inzego zose zirebwa n'iki kibazo barimo gukora ibishoboka byose kugira ngo aba baturage bishyurwe amafaranga y'ingurane z'imitungo yabo yangijwe. Uyu ni Bwana muri Janvier, umuyobozi w'akarere ka Musanze. Ibyo rwose turakizi kandi abo baturage tugenda tubakira. Ndabona urugero muri kiriya cyumweru gishize twicaye hamwe nka komite inama ngishwanama ishinzwe kurwanya ruswa n'akarengane, abayigize twicara muri sale y'akarere itumaho abo baturage bafite ibibazo bijyanye n'ingurane. Bamwe rero muri abo baturage baraje iyo nteko twari twakoze twari kumwe n'umukozi wa REG, ariko twahisemo ubwo buryo kugira ngo tube twicaranye ukuriye REG ukuriye WASAC nabo tukaba turi kumwe. So yari ahari rero arabyakira kandi agahita akora ubuvugizi ahamagara abaza aho bigeze ufite ikibazo bakamubariza. Hasanzwemo rero harimo abagiye bishyurwa ikindi cyiciro amarite yabo akaba ari muri MINECOFIN, hakaba n'ikindi cyiciro bavuga cyasigaye dosiye zabo yego barabariwe iroherezwa ariko bagasanga dosiye hari ibiburamo. Ni ukureba rero uwo nguwo utarishyurwa niba mu byohereje byuzuye, kuko hatubwiye ko hari aho bari gusanga bamwe nta byangombwa bafite by'ubutaka cyangwa se ibyangombwa by'ubutaka byanditse ku bandi. So aho rero ni mu rwego rwo kugira ngo umuntu ku giti cye bitewe na kesi ye uko imeze, icyo twamufasha ni uko yaza tukamuzana REG bakamurebera muri sisiteme ikibazo cye cy'umwihariko ni ikihe. Kandi REG twizeza ko abo byuzuye bamwe byarakemutse abandi biri mu murongo muri MINECOFIN umurongo wo kwishyurwa. Ikibazo cyo gutinda cyangwa se kudahabwa ingurane ikwiye ku mitungo y'abaturage igenda yangizwa n'ibikorwa by'inyungu rusange, kugeza ubu ntikirahabwa umurongo nyawo, kuko hirya no hino hagenda humvikana abaturage badahwema kuvuga kuri iki kibazo. Byumvikana ko inzego zireberera abaturage zigomba gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo bene ibyo bibazo bibe byagabanyuka.
Gaston Nirembere, BTN TV. Aba baturage baganiriye na BTN TV bavuze ko hashize imyaka irenga ibiri imitungo yabo yangijwe n'umuyoboro mugari w'amashanyarazi wanyujijwe mu gace batuyemo, hanyuma babarurirwa imitungo yabo yangijwe ndetse basinyira n'amafaranga y'ingurane bazahabwa, none ngo barategereje baraheba. Imitungo yanjye yarangirijwe, ibitari barabisembasembye barabica, nabyo ntibabinyishyurimye, imyaka yanjye nayo ntibayinyishyurira. Bahora batubwira ngo baratwishyura baratwishyura, ntibakemura ikibazo ngo baze batwishyure ngo tubemo n'uwo muyoboro wabo. Kugeza amagingo ya gana aherutse nasenya peruka nasenya, nta mafaranga bari bamba. Hashize igihe kingana iki? Igihe kiri kurenga nk'imyaka itatu iri kurenga. Bibiri na cumi n'icyenda niho byatangiye. Iyo mubajije babwira ngo iki? Baratubwira ngo baratwishyura baratwishyura, kugeza amagingo ya ntibari batwishyura. Baraje banzanira agaciro k'amafaranga ntibayampa, kandi ibyangombwa byose bitanze. Ikibazo dufite baratubaririye, batubwira ko bagomba kutwimura aho turi kubera ko bagiye kwanyuza umuyoboro w'amashanyarazi. Rero baratubaririye barangije batubwira ko amafaranga tuzayabona tunarayasinyira, kugeza amagingo ya tukaba tutari twayabona. Ni ukuturerega, baratubwiraga ngo kanze ngo twihangane ngo ntitube dutegereje, mbese baratureregaga. Ikibazo cyacu barazi batwaka ibyangombwa bibiri n'icyenda, bibiri na cumi n'icyenda. Ibyangombwa turabitanga, tumaze kubitanga kureba baraza batema ibiti, niba abasirikare ajya kuri kubireba ahantu iri dutegereza ko bazatwishyura, ntibatwishyura. Tukabaza ku karere bakatubwira ngo dutegereze no ku murenge tukabaza. Ishyamba kugeza ubu baraje bararitema, ntibampa ingurane. Baza ubwa kabiri bararitema, nta ngurane barampa, kugeza ubu akaba ari cyo kibazo mfite. Aba baturage baravuga ko uku gutinda kwishyurwa amafaranga y'ingurane ku mitungo yabo yangijwe ngo byabagizeho kandi biracyabagiraho ingaruka zitandukanye, haba mu iterambere ndetse no mu mibereho y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ingaruka none se nk'uko igihe cyo kwishyura mituweli cyari kigeze, ibiti tukaba twabagombaga n'imyaka baranduye tukagomba twagombaga kwishyura mu ba mbere, ubu tuzishyura ibyo dukoreye batatwishyuye. Baratudindije mu mikorere no mu mutwe baratudindiza, kuko niba umuntu yari bamugeneye amafaranga akavuga ati nzakora iki, twabaye nk'abategereje ugategereza nk'ura yabona ukayabura, bigatuma usubira inyuma mu bitekerezo. Nta giti gicana, abana bavuye mu ishuri hejuru ibyo biti byanje barimbuye. Ibyifuzo by'abo baturage barasaba inzego zose zirebwa n'iki kibazo kugikurikirana, bagahabwa ingurane zabo kugira ngo bave mu gihirahiro ndetse bashobore no kwikemura ibibazo by'imibereho itoroshye bahanganye nabyo. Icyifuzo ni uko muri ubuyobozi, ku buyobozi bwa leta, bwatusabira ibyo amafaranga twasenyeye bakayaduha, abana bagasubira ku ishuri. Turasaba ubuvugizi kuba baduha ayo mafaranga tukabavira munsi y'ibitsinga byabo, bakaduha iyo nguranwe batugeneye. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko iki kibazo bukizi neza, kandi ko ku bufatanye n'inzego zose zirebwa n'iki kibazo barimo gukora ibishoboka byose kugira ngo aba baturage bishyurwe amafaranga y'ingurane z'imitungo yabo yangijwe. Uyu ni Bwanara muri Janvier, umuyobozi w'akarere ka Musanze. Ibyo rwose turakizi, kandi abo baturage tugenda tubakira. Ndabona urugero muri kiriya cyumweru gishize, twicaye hamwe nka komite inama ngishwanama ishinzwe kurwanya ruswa n'akarengane. Abayigize twicara muri sale y'akarere, dutumaho abo baturage bafite ibibazo bijyanye n'ingurane. Bamwe rero muri abo baturage baraje iyo nteko twari twakoze, twari kumwe n'umukozi wa REG, ariko twahisemo ubwo buryo kugira ngo tube twicaranye, ukuriye REG, ukuriye WASAC nabo tukaba turi kumwe. So yari ahari rero arabyakira, kandi agahita akora ubuvugizi, ahamagara abaza aho bigeze, ufite ikibazo bakamubariza. Hasanzwemo rero harimo abagiye bishyurwa ikindi cyiciro, amarite yabo akaba ari muri MINECOFIN. Hakaba n'ikindi cyiciro bavuga cyasigaye, dosiye zabo yego barabariwe iroherezwa, ariko bagasanga dosiye hari ibiburamo. Ni ukureba rero uwo nguwo utarishyurwa niba mu byohereje byuzuye, kuko hatubwiye ko hari aho bari gusanga bamwe nta byangombwa bafite by'ubutaka, cyangwa se ibyangombwa by'ubutaka byanditse ku bandi. So aho rero ni mu rwego rwo kugira ngo umuntu ku giti cye bitewe na kesi ye uko imeze, icyo twamufasha ni uko yaza tukamuzana REG bakamurebera muri sisiteme ikibazo cye cy'umwihariko ni ikihe. Kandi REG twizeza ko abo byuzuye bamwe byarakemutse, abandi biri mu murongo muri MINECOFIN, umurongo wo kwishyurwa. Ikibazo cyo gutinda cyangwa se kudahabwa ingurane ikwiye ku mitungo y'abaturage igenda yangizwa n'ibikorwa by'inyungu rusange, kugeza ubu ntikirahabwa umurongo nyawo, kuko hirya no hino hagenda humvikana abaturage badahwema kuvuga kuri iki kibazo,
byumvikana ko inzego zireberera abaturage zigomba gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo bene ibyo bibazo bibe byagabanyuka. Gaston Nirembere, BTN TV.